twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Rook. Aka ni kakanya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe utasanga ahandi. Icyo usabwa gusa ni ugukora subscribe no gukora kuri inzugira kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe. Ku bakurikira ibiganiro dukunze gukora, nagira ngo mbibutse ko The Rook ari urubuga rwa bose. Ibitekerezo dutambutsa ni ibyanyu, bityo tukaba tugira ngo twibute abantu bose ko igihe cyose hari ikintu kitakunyuze watwandikira tukaguhuza n'uwatanze igitekerezo cye. Kuri uyu munsi w'intwari twakiriye inyandiko idasanzwe y'umwe mu bafite inshuti n'abavandimwe bishwe nyuma ya kudeta y'umwaka w'1973 baguye muri gereza bigizwemo uruhare na Kavaruganda Joseph wari procureur. Matabaro ni akazina tumutije kubera akazi akora ka leta katamwemerera kujya ahagaragara. Ngo biramugora kumva ko umuntu wafatanyije na Habyarimana mu guhimbira ibyaha abantu hagamijwe kubarimbura yafatwa nk'intwari. Mumwumve. Nshuti bakunzi ba The Rook, mbanje kubashimira ku buhamya n'ibitekerezo by'abantu batandukanye mutugezaho. Ariko cyane cyane no kubw'intabaza mujya mucishaho z'abantu barenganyijwe. Uyu munsi nakomeje kubona itangazo ritwibutsa ko kuri iyi tariki ya mbere z'ukwa kabiri 2021 ari umunsi w'intwari zibukwaho. Aho hakaba harimo n'uwahoze ari umucamanza mukuru wayoboraga urukiko rushinzwe kurinda ubusugire bw'itegeko nshinga Kavaruganda Joseph. Kubwanjye iyo bavuze intwari numva umuntu w'inyangamugayo urangwa no gukora ibishoboka byose ngo akore ibyiza, akitangira abandi no gushyira ukuri imbere. Abenshi mu bakurikiye ibiganiro byakoreshejwe n'umunyamakuru wa VOA Nshimiyimana Venuste mwumvise ubuhamya bubabaje bw'ukuntu abahoze muri leta ya Kayibanda biganjemo abo mu majyepfo bafunzwe bakicirwa mu magereza n'uruhare rwa Kavaruganda. Kuri njye nta butwari mubonamo. Ibi ndabivuga nk'umuntu wapfushije abantu bazize ibirego yabahimbiye bakicirwa muri gereza ntagire icyo abivugaho, ahubwo agakomeza mu murongo w'ikinyoma nka Sebuja Habyarimana. Abakurikiye ubuhamya bwa Colonel Serubuga Laurent, umwe mu bagize uruhare mu icwa rya bari abanyapolitike, mwumvise asobanura ko liste y'abagombaga gufatwa bagafungwa yakorwaga na Kavaruganda akayishyikiriza Habyarimana. Mwumva uko yabisobanuye. Colonel Laurent Serubuga yagarutse muri isanga atangira atubwira uko abo banyapolitiki bafatwaga. Bakorerwaga nkete n'abaopeji bo muri service centrale de renseignement, noneho dosiye bakayiha procureur akareba niba hari ibimenyetso uwo bifata. Dosiye yabona koko ari igomba gushyikirizwa urukiko agakora mandadare akayiha president. Habaga igihe hari imwe cyangwa ari nyinshi, noneho president akaziha commandant de la police militaire. Uravuga president Habyarimana. Perezida Habyarimana ubwe niwe bazihaga. Oye, kuko atako chef d'état major ba president du service centrale de renseignement bakoraga nyete bo bakayestima ko dosiye ari kuroti yuzuye bakayiha directeur du service centrale de renseignement akayiha perezida akabiha Kavaruganda. Ni ukuvuga yuko aba bantu abatuvuga muri bino biganiro abanyapolitiki muri 1973 bafashwe bagafungwa n'izindi yarabizi na perezida bizi na Kavaruganda bizi. Kavaruganda niwe wari ubizi kuko ari wo babaga batanze impapuro, ariko na perezida wa repubulika yarabimenyaga kubera ko bagombaga kumuha raporo. Niwe zanyuragaho raporo zose, niwe zanyuragaho. Yayihaga president. Sinzi niba president yarabonaga igihe cyo kubisoma, ariko president niwe wari ufite droit yo kwibeha Kavaruganda gusa. Ni ukuvuga yuko bariya abanyapolitiki baburanishwa perezida wa repubulika arabimenye. Yarabimenye. Ni ukuvuga ko ari kapiteni Nyamwasa, ari Burasa, ari Mutabazi, ariko abo nibo ndashaka kuvuga, abo ngabo nibo basabwe gukora interrogatoire, gukorera kubaza abo banyapolitiki. Ntabwo mwabimenye? Oya, ibyo yarambwiye nyine ati bagiye gukora ibi. Donc yabadesigne kugira ngo bajye gufasha gufasha izindi
muri za enquête préliminaire ubwo ni byiza kumenya yuko ari Perezida Habyarimana wishyiriyeho Burasa Nyamwasa na Mutabazi kugira ngo bajye gukora izo za interrogatoire wewe kuko nta wundi wundi wagiraga ko Burasa yakoraga muri ministère de la défense na Mutabazi noneho yongeraho na Nyamwasa bakoraga muri état major none nuko uya chef d'état major ministre de la défense président de la république nta wundi wundi washoboraga ko gukora kudezenya nkawe bigeze kuri Kayibanda yari yarakoreye dosiye yo kumwicisha akaza kuzirirwa ikirago ubwo yitabaga Imana ngo Habyarimana yamugishije inama niba yajya kumushyingura yamugiriye inama agira ati reka ntiwajya gushyingura iyo mbwa mwumva ubwo buhamya wigeze umubaza uko Kayibanda yabayeho irwerere wigeze umubaza uko Kayibanda abayeho ikavumu wigeze umubaza uko Kayibanda yapfuye nuko yashyinguwe wigeze umubaza kuri icyo kintu namubajije niba yaramenye urupfu rwa Perezida Gregory Kayibanda namubajije nti nyakubahwa Perezida wamenye ute ko uwo wavanye ku butegetsi Perezida Gregory Kayibanda yitabye Imana arambwira ati umunsi yapfuyeho bambwiye ko yapfuye mu rukerera nabimenye mu gitondo mbibwiwe na Colonel Sagatwa ati niwe wa telefonye arabimbwira mbese ntabwo washatse gushaka kumenya igihe baramushyingurira ngo nawe uje kuba wamushyingura ati nahise mpamagara Kavaruganda Joseph cyo genda cyeka Kavaruganda Joseph yari Perezida wa cour constitutionnelle arulinda iremezo ry'itegeko nshinga ati nabaje kava Uganda niba nshobora kujya gushyingura Perezida Gregory Kayibanda aransubiza ngo ne kujya gushyingura iyo mbwa Uganda yavuze gushyingura ngo ntuje guhamba iyo mbwa mumbabarire ndabivuze ubundi muri mu biganiro nk'ibi hari n'ibigambo umuntu yavuga ati reka ne kubivuga naramubaje nti hanyuma se ntiko numva iyo nama atari nziza kuki wayikurikiye yaguhaye zihe ngingo remezo zigaragara kugira ngo abe yakubuza kujya gushyingura uwahoze ari umukuru w'igihugu arambwira ati yarambwiye ngo Kavaruganda yabwiye Habyarimana ngo uriya ni umunyururu wakatiwe urwo gupfa hanyuma uza kumubabarira ubu none se wiyemeje ko buri munyururu wese uzajya upfa mu Rwanda uzajya ujya kumushyingura ariko Gregory Kayibanda ntabwo yari umunyururu usanzwe cya mbere na mbere ntiyari agifungiwe muri prison yarafungishijwe ijisho iwe ubwo rero nge ntabwo namufata comment vulgaire prisonnier ntabwo zumvikana kuba utaragiye kumushyingura ati nagiriwe inama n'umuntu ushinzwe iby'amategeko sinuko bizagenze ntese wewe ntugiyeho monsieur le président hari intumwa ikomeye ifite umwanya ugaragara muri leta y'u Rwanda waba warohereje kuguhagararira arambwira ati hagiyeyo Colonel Sagatwa ariko ntabwo ntisuka kumusuzugura ariko nta reme yari afite mu butegetsi ni umwanditsi n'umukarani wawe ndumva igarade itari ihagije arambwira ubwo urumva hari amakosa mukora rimwe na rimwe mbabariye nk'iryo ndabona barakugiriye inama mbi arambwira ati mu buzima nifose atandira tu mu buzima uritega byose abenshi bibwiye ko hari icyo yaba yarapfaga na leta ya Kayibanda ariko siko byari bimeze ahubwo bivugwa ko ikintu cyose yabonaga yagiramo inyungu ntacyari kumuhagarika abakuru babanye nawe batubwiye ko ari mu bantu leta ya Kayibanda yahaye amahirwe kuza kwiga i Burayi ndetse akanahabwa akazi gusa muri we yumvaga kwiriye imyanya irenze iyo bamuhaga akaba yari umurakare ariko atabivuga cyane Kavaruganda Joseph yaje kwiga mu Bubiligi yoherejwe na leta mu mwaka w'1962 aho yaboneye impamyabushobozi y'ikirenga doktora mu mwaka w'1967
agarutse Rwanda aba umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga kuva mu mwaka w'1968 kugeza mu mwaka w'1971. Uwo mwanya yaje kuvaho bamugize umukonseye muri ambasade y'u Rwanda I Nairobi. Ntiyajyayo ahubwo ahita ahabwa undi mwanya wo kuyobora isanduku yo kubitsa kuva mu mwaka w'1971 kugeza mu mwaka w'1973 ubwo Habyarimana yamugiraga prokireri wa Repubulika. Kimwe umuntu atakwirengagiza ni ukwibaza impamvu umuntu wari ufite impamyabushobozi y'ikirenga yahawe umwanya wo hasi wo kuba konseye muri ambasade yo muri Kenya mu gihe ubumenyi bwe bwari bukenewe mu nzego zose. Ku giti cyanjye sinashoboye kumenya icyabiteye, akaba ari nayo mpamvu mbisabiye ngo muzancukumburire tumenye imibanire y'ubutegetsi bwa Kayibanda nawe, kuko nyuma yo kugirwa prokireri yitwaye nk'uwari ubarwaye inzika. Kuba yaragaragaje ubutwari ubwo yari ahanganye na Habyarimana aharanira ko amasezerano ya Arusha yashyirwa mu bikorwa byaterwa n'indorerwamo bireberamo, kuko yabanje kwemererwa kuzahama kuri uwo mwanya muri leta y'inzibacyuho no mu butegetsi bushya igihe bwari kuzagiraho. Ese iyo batamusezeranya yari kwitwara kuriya cyangwa yari gukomezanya na Habyarimana batangiranye bica abantu ari umugira inama zo kubashakira ibyaha ngo kuko atafunga umuntu udafite idosiye? Hari abagabo bakiriho nka Burasa bakoranye nawe mu gukora ayo madosiye, aho abantu bose bakorerwaga iyicarubozo abizi arebera bagize ubutwari bavuga ukuri. Abenshi bibwira ko yabikoreshejwe na Habyarimana gusa, ariko baribeshya kuko hari n'umujyanama we mu kumubwira uko byakorwa. Aho ikibazo nibaza ni iki, ese interahamwe yicishije abantu ikagira bikiza ubu twavuga ngo ni intwari yakijije abantu? Ku bwanjye ni oya. Aha akaba ari cyo kintera kwibaza nti se kuba yarapfuye azize gushyigikira amasezerano ya Arusha byamugira intwari twiyibagije ibirego n'imanza mpimbano zicishije abantu? Ku bwanjye numva atari byo. Ibyo mvuga ni igitekerezo cyanjye bwite, nkaba nsaba n'undi wese ufite uko abyumva kuba yatanga igitekerezo cye. By'umwihariko nkaba mbisabiye ko muzadusangiza ibitekerezo by'abandi mbaye mbashimiye. Ubwo bwari ubutumwa bw'umwe mu bantu bari I Kigali twahaye akazina ka Matabaro kubera umutekano we. Nawe uramutse ufite igitekerezo twacyakira nk'ibisanzwe tukagitambutsa. Njye nari Madine Umutesi, mukomeze mugire ibihe byiza, mwibuka gukora subscribe no gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru yacu